abahanga mu bijyanye n'ubumenya muntu abasizi ndetse n'abahanzi nigacyo uzabona bahuriza ku ngingo ivuga ku rukundo angaha no benshi bahera bavuga yuko urukundo kuba warusobanura bigoye cyane kuko ayangaya ari amaranga mutima adasanzwe ajyana n'intekerezo zikomeye umuntu ashobora kugirira mugenzi we urukundo mu myaka myinshi yatambutse iri kimwe mu bintu byabaye ingingo yagivugaho n'abantu benshi batandukanye mu ngeri zitandukanye ni ukuvuga harimo abafilozofe abanditsi abasizi ndetse n'abahanga benshi abo bantu bose wasangaga batavuga ikintu kimwe ku gisobanuro cy'ijambo urukundo gusa ariko nyamara abantu bose icyo bahurizagaho nuko mu gihe noneho umuntu akundanye cyangwa se agiye mu rukundo n'umuntu biyumvanamo bashobora gukora byinshi bikomeye bibi cyangwa se byinshi bikomeye byiza mu ijambo ryoroheje gukundana n'umuntu bishobora kubakoresha ibyiza bitabaho cyangwa se nanone ibibi bidasanzwe mu nkuru yacu y'urukundo ya none tugiye kubwira imwe mu nkuru z'urukundo zizwi cyane ku isi zagiye zivugwa zigakinwa amafilimi atandukanye aho ino nkuru y'urukundo ari uwitwa BONNIE&CYLYDE ndetse n'umusore witwa CHESNUT BARROW CLYDE n'imwe mu nkuru uzagaruzweho cyane mu mateka abari n'imwe muzakinwaho filime nyinshi zitandukanye zirimo nka filime yitwa Bonnie Parker Story yagiye hanze mu mwaka w'1958 BONNIE&CYLYDE y'umwaka w'1967 The Highwaymen mwaka 2019 ikaba kandi ari nimwe mu nkuru zakirwa amafilime menshi cyane y'uruhererekane aca ku mateleviziyo atandukanye harimo nk'iyitwa Bonnie Clyde The True Story yagiye hanze mu mwaka w'1992 Time Watch yagiye hanze mu mwaka 2009 n'izindi nyinshi umuntu adashobora kurondora ikaze mu nkuru yacu y'urukundo ya none ya Bonnie ndetse na Clyde awari imwe mu nkuru z'urukundo zabayeho zigasiga amateka akomeye cyane ku isi nkuko tugiye kubikubwira bitewe n'ibikorwa bitandukanye by'ubujura budasanzwe byaranze abombi bakundanaga ibinyamakuru bitandukanye birimo thehistory.com Britannica ndetse n'izo filimi twakubwiye haruguru nizo nifashishije mu kugutegurira kino kiganiro ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine BONNIE&CYLYDE yari yaravutse ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1910 yavukiye muri Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika sumubyara yari umwubatsi abari kuyo yaje kwitaba Imana ubwo Bonnie yari afite imyaka 4 gusa y'amavuko nyina umubyara Emma Parker yaje kwimukana umuryango we awujyana ku ivuko ubwo ni ukuvuga aho yavukaga Amerika muri rusange muri kino gihe yari mu bihe by'ubukene bukabije hanyuma rero ntabwo byari byoroshye na busa mu gihugu mu muryango wa Bonnie ho rero byari birenze ubukene bari babayemo bwari ubukene ndengakamere mbega muri make ubuzima bw'umuryango we bwari ubuzima bubabaje cyane Bonnie ku myaka 14 n'ubuzima yari arimo yatangiye kwandika ibisigo ndetse n'imivugo aho yatangiriye kubyagarukaga ku buzima bwe bw'ubukene muri Amerika ndetse byinshi kino gihe akaba yarabigurishaga akabona amafaranga yo kurya ndetse no gufasha nyina no kurera abo bavukanaga uno mukobwa Bonnie wari ukiri muto yanditse imivugo myinshi ndetse n'ibisigo aho ibyagarukaga ku buzima busanzwe yabigurishaga ariko kandi ibyagarukaga ku rukundo akifuza kubigumana kuko ngo yari umukobwa ukiri muto ya cyane ariko kandi wizereraga mu bintu by'urukundo bimwe mu byanditse byamenyekanye harimo nka The Story of Suicide Soul ndetse n'uwitwa The Trail's End ibyo byose bikaba byaragiye bimenyekana cyane cyane nyuma y'inkuru yaje kumuhuza n'umusore bakundanye nkuko nyine ugiye kubyumva uretse ibingibi Bonnie mu buzima bwe akaba yarakundaga gusoma inkuru z'urukundo romance novels ndetse yumvaga ko azahura n'umuntu bazakunda n'urukundo rudasanzwe ubuzima bwe uko rwose ni gutyo yabyumvaga mu myaka ye yose akiri muri za 14 yumvaga yuko intego zikomeye z'ubuzima bwe ari intego ebyiri intego ya mbere y'ubuzima yumvaga ari ukuva mu bukene ndetse no kuburwanya icyakorwa cyose Bonnie yari yiteguye kugikora intego ya kabiri ya Bonnie yari ukubona soulmate cyangwa se nanone uwo bahuje roho bazakundana kandi bakiyumvanamo bitagira ingano nibyo rero byatumaga umusore wese wahuraga na Bonnie yaratangiraga kumwigaho akamwandikira umuvugo kenshi agaruka ku buryo yari yamukunze ariko kandi nyuma akaza kumwanga abasore 9 Bonnie yarabakunze akibabona gusa ariko nyuma yo kuganira nabo akaza kugenda asanga atari abanyabo ngo ntabwo bari basomate be ibyo rero bikaba byaratumaga banga nyamara bataranavugana ku bijyanye n'ingingo y'urukundo ibisigo n'imivugo bya Bonnie byagaragaye inyuma bikaba byaragiye bibyerekana
ubwo yarageze mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye uno mukobwa Bonnie yaje guhura n'umusore witwa Roy. Bonnie nk'ibisanzwe yatangiye kwiga kuri uno musore ndetse atangira no kumwigaho mu buryo bukomeye. Roy yaje gukunda Bonnie cyane, hanyuma bano baza kubwirana ko bakundana, batangira inzira yabo y'urukundo. Aba bamaranye hafi umwaka bakundana badasigana ahantu na hamwe, kuburyo urukundo rwabo ku myaka 15 ya Bonnie rwari nk'urw'abantu bakuru. Bamaze kubona yuko bakundana bya nyabyo, Bonnie nk'uko yabyanditse mu gisigo yandikiye uno mugabo, abangaho bibahisemo kuva mu ishuri bakira abana, maze barushinga ku itariki 25 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'1926. Icyo gihe byari iminsi 6 mbere yuko Bonnie yizihiza isabukuru y'imyaka 16. Icyo gihe leta yanze kubasezeranya, ariko kandi kuba bari basezeranye imbere y'Imana kuri bumvaga bihagije, bahise baba umugore ndetse n'umugabo. Uno mugabo Roy akimara kubana na Bonnie yaje kumumenera ibanga ry'uko yarasanzwe ari umujura, kandi kuko muri Amerika nyine muri ino myaka akazi k'ubujura kari kamwe mu tuzi twakorwaga na benshi nyine kubera ubukene bwari buhari. Bonnie ntabwo byamurakaje, ahubwo yashyigikiye umugabo we cyane, anamubwira yuko ahubwo icyo azajya bayifuza cyose azajya bahari mu kumuha ubufasha. Hanyuma Roy arishima cyane, nyine yari afite umugore umushyigikiye. Amahirwe ya Roy mu bujura yaje kuba make cyane, kuko yaje gufatwa hanyuma aza kujyanwa muri gereza, aho yahise afungwa nyuma yo guhamwa n'icyaha cy'ubujura. Nyuma yo gufungwa k'umugabo we, Bonnie yarababaye cyane, gusa ariko akomeza ubuzima ndetse nawe ahita atangira kwiga cyane cyane ibijyanye n'ubujura, kugira ngo azakosore amakosa yose yari yarakozwe n'umugabo we. Bega muri we yumvaga yuko yifuza kuzajya gutera gereza, hanyuma agatorokesha wa mugabo we kimwe n'abandi bose bari bafungiye kwiba, kuko nyine yumvaga yuko kwiba byumvikana bitewe n'ubukene bwari imbere mu gihugu. Birumvikana kandi ntabwo Bonnie yari gukomeza kuba mu nzu ye n'umugabo we mu gihe umugabo yari amaze kujya gufungwa. Byatumye rero Bonnie atangira kujya kuba ku nshuti ye, ndetse rimwe na rimwe akajya atahakana iwabo, aho ibintu byose yabikoraga arimo arihugura mu bijyanye n'ubujura. Anga rero nibwo turi buze kuza kwinjira mu buzima bwa Bonnie ndetse na Clyde waje gukundana na Bonnie bitabaho, ubuzima bwabo bukaba inkuru, amafilime n'ibitabo byanaguzwe cyane ku isi mu bihe bitandukanye. Mbere yo kubwira ibijyanye n'urukundo rwabo, ubwo turanze twinjire mu buzima bwa Clyde ubashe kumva neza uno mugabo wari ugiye gukundana na Bonnie. Chestnut Barrow Clyde niyo mazina yari yarahawe n'ababyeyi. Yari yaravutse ku itariki 24 Werurwe umwaka w'1999. Yari yaravukiye nayo muri Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Clyde yari umwana wa gatanu mu muryango w'abana barindwi. Umuryango wabo bari abakene b'abahinzi batari bifashije na gato. Ubuzima bwe mbega bwari ubuzima bw'ubukene, ukanongeraho yuko nyine muri iyo myaka muri Amerika ubuzima bwari bugoye cyane. Clyde n'umuryango we baje gutura muri Dallas ahagana mu mwaka w'1920, ahari n'ubundi hatuwe n'abantu b'amikoro make cyane. Uno musore nawe kimwe nk'abandi wo mu rungano rwe kubera inzara n'ibibazo by'ubukene, nawe yari yarakuze yiba ari umujura, aho yagiye afungwa cyane. Mu mwaka w'1926 ku myaka 17 ya Clyde yaje gutabwa muri yombi na polisi, aho yarakurikiranyweho icyaha cyo gutinda gutirura imodoka yari yakodesheje. Ibyo ngibyo rero bikaba byaratumye ku myaka 17 ye uno musore acagaye ngo kuba yaramaze gufungwa inshuro zigera ku 9. Clyde mu kwivana mu bujura yaje kugerageza kujya mu gisirikare cy'Amerika kirwanira mu mazi, ariko kandi ntabwo yigeze abyemererwa. Nyuma yaho gato rero yaje kongera gufatirwa mu bujura, harimo nko gufungura imitamenwa, kwiba mu maduka ndetse no kwiba imodoka, aho byageze aho Clyde abwirwa n'inzego z'umutekano ko niyongera gufatwa indi nshuro azaraswa. Gusa ariko we ntacyo byari bimubwiye na kimwe, ubuzima bwe nyine bwari bumeze gutyo, yashakaga icyamutunga. Bonnie na Clyde ni gute baje guhura, ni gute bakundanye? Mu rugo rw'inshuti ya Bonnie y'umukobwa, ubwo Bonnie yari atetse shokora, Clyde yaje gusura umukobwa muri Dallas. Iyo nshuti yasabye Bonnie kuza gusuza umushyitsi wabasuye, ariko kandi Bonnie akomeza yiririmbira ari mu gikoni ati ndaje mu kanya. Clyde yakomeje kuganira n'uwo mukobwa uwo nyine Bonnie yabagaho, hanyuma akomeza kugirana ibiganiro birambuye, ariko kandi Bonnie akomeza kwigumira mu gikoni yanga kuza gusuza Clyde. Clyde agiye gutaha yakomeje kugira amatsiko y'uwo mukobwa wanze kuva mu gikoni, hanyuma abwira ya nshuti yari yagiye gusura ati ese uwo mukobwa uri mu gikoni wanze kuza kundeba ni mukobwa nyabaki, kuba yaza kundeba akansuza hari ikintu byamutwara?
iyo nshuti yongeye gusaba Bonnie kunshuro nk'iya kane ko yazaga suza umushyitsi wabasuye. Bonnie byaje kurangira yemeye nuko aza gusuza Clyde bagihuza amaso bombi mu gisigo Bonnie yanditse ngo nibwo bahise bakundana. Ngo Clyde yaragize ati nibyo koko byumvikanaga impamvu wangaga kuza kandi nsobanukiwe impamvu nari nanze kugenda utaje. Bonnie ngo yaramusubije ati nanjye menye impamvu numvaga mfite ubwoba bwo kuza kukureba kuko numvaga yuko hari ibidasanzwe biri buze kumbaho. Iyo nshuti yabo bombi nyine yari isanzwe ibazi kuko urabyumva yuko yanabanaga na Bonnie yatangajwe n'ano magambo yabo igira ngo barimo kwikirira gusa ariko itungurwa no kubona ko bose bakomeje ku ibyo bari kuvuga bwose bakomeje nta kintu na kimwe cya blague kiri muri ibyo. Iki giye bahura bwa mbere byari mu kwezi kwa mbere. Clyde yarafite imyaka 20 naho Bonnie we yarafite imyaka 19 amavuko. Iki giye bakimara guhura urabyibuka yuko Bonnie yarasigaye ari umujura. Clyde nayo wabyumvise yuko bakundanye ari umujura karundura w'ibintu byinshi cyane ndetse kugeza naho polisi yayeramubwiye yuko niyongera gufatwa arimo kwiba cyangwa se arimo kubigerageza ashobora kuzahita afungwa. Bombi batangiye kuganira uwo munsi iyo nshuti yabo ndetse iza no kubaha umwanya batangira kuvuga ibyo bakunda mu buzima ndetse n'ibyo bakora. Maze Clyde abwiza ukuri Bonnie nawe amubwiza ukuri bashimishwa n'uko bombi rwose basanze ari abajura. Bahise batangira imyitozo idasanzwe yo kwiba. Ayo inkuru nyinshi zivuga yuko bano babiri wari kucyita nk'igisirikare gifite ubuhanga butangaje mu kwiba. Bonnie ndetse na Clyde bari by'ahantu hatandukanye biba amastasi atandukanye biba amaduka atandukanye biba ibigo bya polisi bitandukanye biba amasupermarche atandukanye bega muri make na hantu namwe batigeze biba. Bafashije imiryango yabo ibiri y'abakene maze barwanya ubukene bafasha inshuti zabo kuva mu bukene none ubaza kugera mu rwego rwo gutangira kwiba bashaka kuzatera gereza kugira ngo babashe gufunguza wa mugabo wa mbere wa Bonnie. Ya gereza yarafungiyemo ndetse banasohora imfungwa zose zari zifungiye kwiba. Kuri Clyde nta kintu kimwe byari bimutwaye kuko yarabizi yuko Bonnie nubwo ari umugabo wa mbere yafungurwa batasubirana we yakundanaga na Bonnie bidasanzwe barabasometsi ni gutyo babyumvaga. Umunsi umwe Bonnie na Clyde bagiye kwiba kuri station barafashwe maze Clyde ajyanwa muri gereza ashinjwa ubujura. Iki giye yagerageje gutoroka gereza akoresheje imbunda yari yashakiwe na Bonnie gusa ariko biranga niyo mbunda za kuyakwa ahabwa agasopo ko niyo ngera bizamugora kuvamo. Iki gihe yahisahanwa bikomeye nk'umuntu wagerageje gutoroka ahabwa imirimo y'ingufu ndenga kamere yagombaga gukorera muri gereza. Anga ariko Clyde abonye ko ibyo bihano n'imirimo byazamuhita n'imburagihe yahisemo guca amano yabiri kugira ngo arwararembe nuko kandi koko bya bihano baza kubikuraho. Nyuma Clyde yaje no kurekurwa ndetse polisi ntabwo yatekerezaga yuko uyu musore ashobora kongera kugerageza kwiba. Ubwo yasohokaga muri gereza noneho yasanze Bonnie ubujura yarabugejeje ku rundi rwego. Clyde yarabyishimiye kuko yumvaga yuko muri we azasanga Bonnie yaracitse intege kandi birumvikana niwe umugabo wa mbere wa Bonnie yari yarafunzwe azira kwiba ndetse na Clyde akaba yarafunzwe azira ubujura. Yatekerezaga yuko azafungurwa asanga Bonnie ibijyanye no kwiba yarabiretse kandi ko kugeza uyu munsi batari bakiri n'abakene ubuzima bwabo bwasaga n'ubwamaze kujya ku murongo. Nyamara nyuma yo gufungurwa kwa Clyde abangaho bibafatanyije mu byaha byinshi bitandukanye n'ubundi bijyanye n'ubujura ndetse kuri ino nshuro ubwo Clyde yarafunguwe ntabwo bahise bakora bonyine ahubwo bakoze kuri y'abantu batanu. Abangaba hari arimo n'uwavukanaga na Clyde. Ubujura bwabo uko ari batanu bwabaye ubujura ndenga kamere maze leta ya Texas itangira kuvuga yuko abangaba bidashoboka yuko baba ari abantu batanu gusa ko byashoboka ko rwose bafite nk'itsinda ry'abantu benshi wenda bakorera no mu bwihisho nabwo byumvikana ku buryo abantu batanu bari kwiba muri ubu buryo. Iri tsinda ryabo ryakoze ubujura bwinshi butandukanye wasangaga bahora mu bitangazamakuru ndetse ku bw'ubujura bwabo banatangiye kubona abafana batandukanye batangira no kubona abantu bifuzaga kubiyungaho kugira ngo bakomeze ubujura. Gusa Bonnie na Clyde bari bakuriye rino tsinda bavuze ko nta bandi bantu bifuza kwinjiza mu itsinda ryabo. Byaje kugeraho FBI itanze impapuro kuzababona zahabwa kayabo k'amadolari. Mu bihe by'ubukere twakubwiye byari muri Amerika Bonnie na Clyde ndetse n'itsinda ryabo bayunutse nk'umuhigo w'igihugu. Polisi yagiye bahiga cyane bakayicika gusa guhera ku itariki 3 Nyakanga umwaka w'1933 mu mujyi wa Lowa baje kurasana na polisi
aho umwe muri rya tsinda witwa Backburo akaba n'umuvandimwe wa Clyde yaje gukomereka bikabije arangira atabwa muri yombi nabandi bagiye bafutwa gake gake hanyuma biza kurangira n'ubundi Bonnie na Clyde abanga baramabandi makuru bongiye kwisanga bakora nari babiri ubujura bakoze bonyine bivugwa yuko bwari ndenga kamere ndetse ngo bari basigaye babikorera kwishimisha dore ko kurwanya ubukene byo byasaga n'ibyamaze kurangira mu miryango yabo ku itariki 22 Ugushyingo umwaka w'1933 polisi yo muri Dallas muri Texas yateze banubumba gatego ngo bafatwe gusa baje guca muri humye polisi ubwo barasaga amasasu menshi ndetse angamu kwemeza polisi Bonnie ndetse na Clyde bahise bimodoka za polisi ebyiri maze polisi yari yaje kubafata itaha n'amaguru nyuma yabuno bujura bwo kwimodoka ebyiri za polisi FBI yongiye kuzamura amafaranga ku nshuro ya kabiri ku muntu wabuzababona ku ruhande rumwe byari ko kubibabaje gusa ariko ku rundi ruhande abaturage bamwe batangiye kubafana bumva yuko ari nka filimi barimo kumva ntabwumvaga yuko Bonnie na Clyde ibyo nyine bivugwa bashobora kuba babikora ari abantu basanzwe mu gihugu cyari cyane muri Texas ibyabo byatangiye kuba nk'ikipe wahura n'umuntu akakubaza ngo esufa na Bonnie na Clyde cyangwa urabanga n'ibindi nk'ibyo ngibyo bitandukanye bujura bwabo ntabwo bigeze bifuza kwiba banke gusa ariko ntabwo byabujije kwibe byiri amateka yabo avuga ku buryo bavuganaga mu bimenyetso kurasa nta guhusha kwihutisha cyane umuvuduko udasanzwe mu bikorwa byabo ndetse no gusa n'abatekereza kimwe ari byo byatumye polisi igurwa cyane no kubafata ndetse no kubata muri yombi Bonnie na Clyde bakoraga ibintu uko babyumva kugeza no gucikisha imfungwa ku itariki 16 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'1934 bacikishije imfungwa zigera kuri 5 muri gereza harimo n'abandi bigeze gukorana mu itsinda ry'abantu 5 mu gihe bacikishaga izo mfungwa nibwo baje kurasana n'abacungagereza hanyuma zino mfungwa ziza kurasa abacungagereza bagera kuri 2 bakaba barafashwaga na Clyde wari ufite imbunda yo mu bwoko bwa machine gun nyuma y'icyo gikorwa cyo gucikisha abantu FBI ku nshuro ya 3 yongiye kuzamura amafaranga kuza babona angano no mu kubashakisha batangiye gukoresha ibipapuro biriho amafoto yabo ibikumwe byabo n'ibindi byinshi bitandukanye muri leta zose zo muri Amerika mu rwego rwo korohereza wababona abafana babo nabo bari barabaye benshi cyane ku buryo Bonnie na Clyde bari bamaze kuba ikindi kindi kirenze kuba bakundana bakora ibikorwa by'ubujura ugusa ariko wari wavuze ngo iminsi y'umujura burya bari 40 umunsi umwe Bonnie na Clyde bari mu nzu yabo nyuma yo kwishimisha by'abakundana hanyuma batangira kuganira kino gihubwo bari basuwe n'inshuti yabo ino nshuti yari ibeshye hanyuma irasa amasasu mu nzu babanje gukeka yuko nawe abyumvise gusa ariko hari umuturage bari baturanye uri waraketse yuko muri iyo nzu yari iri mu ishyamba ishobora kubituyemo Bonnie na Clyde hanyuma ahita atanga amakuru kuri polisi noneho polisi yohereza itsinda ryayo ridasanzwe special forces muri operasiyo yiswe Bonnie and Clyde ku itariki 23 z'ukwezi kwa 5 umwaka w'1934 abapolisi bo mu itsinda ridasanzwe muri leta ya Louisiana bafatanyije nawo muri leta ya Texas baraje maze batangatanga aho Bonnie na Clyde bari hamwe n'iyo nshuti yabo ku manywa y'ihangu abangaho mbi bagerageje nanone nk'ibisanzwe kurwanya polisi ndetse no kugerageza gukora ibyo bari basanzwe bakora neza byo gucika gusa kuri ino nshuro polisi yari yaje iri muri operasiyo idasanzwe yo kubafata cyangwa se kubarasa igihe cyose bagerageza gukora ibyo nyine bari basanzwe bakora Bonnie na Clyde babonye uko bagiye gufatwa barashe kuba polisi maze polisi nayo yari nafite umujinya birumvikana ibarasa urufaya rw'amasasu maze inkuru yabo irangirira ngaha kuko nyine aribwo bahise basiga ubuzima Bonnie akaba yarapfuye acyambaye impeta y'uwahoze ari umugabo we wa mbere Ray ikindi wamenya kidasanzwe nuko Bonnie na Clyde bifuzaga yuko bombi bazashyingurwa ahantu hamwe ariko kandi nyuma baje gushyingurwa ahantu hatandukanye abangaba bombi babaye ibyamamare ayo inkuru yabo yanditswe mu bitangazamakuru bitandukanye mu bitabo mu ndirimbo mu mafilime mu ndirimbo zitandukanye zagiye zivuga kuri ano mazina harimo nk'iya Jay-Z ndetse na Beyonce yitwa Bonnie and Clyde indirimbo ya River ni nayo yitwa iryo zina hanyuma kandi no mu ndirimbo ya Kivumbi yitwa Maso y'inyana hari ahanagera maze akagaruka kuri ano mazina
It's a Bonnie and Clyde on a true girl. It's a Bonnie and Clyde on a true girl. Bonnie yapfuye ku myaka 23 mu gihe Clyde we ubwo yapfaga yarafite imyaka 24 y'amavuko. Ray wa mugabo wa mbere wa Bonnie yabajwe cyane n'urupfu rwa Bonnie ndetse arwara kwiheba no kwigunga gukabije. Gusa nanone yavuze yuko aho kugira ngo bafatwe bafungwe yashimishijwe no kumva yuko bishwe barwana na polisi. Amateka avuga yuko nubwo Bonnie yari yaragiye mu rukundo na Clyde, uno mugabo we wa mbere yakomeje kumukunda cyane bitangaje, hanyuma Bonnie nawe akabyubaha cyane agakomeza kwambara impeta ye kuko nyine uko abyumvise yanapfuye yambaye. Uno mugabo wa mbere wa Bonnie yaje kugerageza gutoroka gereza ku itariki eshatu z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'1937, nyuma y'imyaka 3 yari ishize Bonnie apfuye, ariko kandi ahita yicwa arashwe kubwo kugerageza gutoroka gereza. Bonnie na Clyde bari barifuje gushyingurwa ahantu hamwe, ariko ntabwo byigeze bikorwa, buri wese yagiye gushyingurwa mu gace ke. Kugeza uyu munsi ino nkuru yabo nimwe mu nkuru zizwi cyane muri Amerika, akaba ari n'inkuru kandi zagiye zamara ku isi mu bihe bitandukanye. Aho nk'uko wabibonye ari imwe mu zakinwa amafilime, zandikwaho ibitabo ndetse zinaririmbwa mu ndirimbo zitandukanye. Niba wajyaga wumva Bonnie and Clyde ukaba utaruzi inkuru yabo, cyangwa se nanone akaba ari ubwa mbere wumvise inkuru yabo y'uburyo bakundanye ndetse bagakora ubujura mu bihe bitandukanye, reka twizere ko muri kano kanya ubashije kwisobanukirwa. Wakoze cyane gufata umwanya wose warangiza ukabana natwe. Turacyari kumwe no mu bindi biganiro bitandukanye, ukaba ari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine.